Mwaramutse inshuti bavandimwe babagwiza urukundo kandi abandi mwiriweho bitewe n'igihe uzarebera kino kiganiro. Turagushuhuje kandi turakuramukije. Uyu ni umwanya mwiza w'ikiganiro mwateguriwe kandi mujye kugezwaho nanjye umuhungu wanyu Ngoga Isaac. Twateguye rero kugira ngo tuganire ku kugaruka kwa Yesu ndetse n'ibimenyetso bigendanye n'uko kugaruka kwa Yesu. Ibimenyetso byo ni byinshi, harimo ibikomeye cyane, harimo n'ibito bitoya, ariko byose ntabwo twabivuga ngo tubirangize. Turaza kuvuga kugaruka kwa Yesu ariko kuri mu byiciro bitatu. Ahangaha muri kino kiganiro tubona umwanya turaza gutandukanya kugaruka kwa Yesu ndetse n'imeruka. Abantu hari igihe bajya babyitiranya, ariko kandi iyo witegereje usanga imeruka ndetse no kugaruka kwa Yesu ari ibintu bibiri bitandukanye. Turaza gufata umwanya rero tubisobanure. Ntabwo tugaragaza ibingibi tugira ngo dutere abantu ubwoba, ahubwo igiteka ryose tubivuga dushaka kugira ngo twereke abantu yuko igihe cyo gutaha kw'itorero gishobora kuba gisohoye, kugira ngo bitegure. Kuko Yesu Kristo we yaravuze ngo mbese umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi. Ibi yabivugaga areba yuko kubera ko kwizera ko abantu kuzagabanuka, abantu batangire kubwirizwa ibindi, abantu batangire kwigishwa ibindi, ibyo bitume abantu badashobora gutegereza kugaruka kwa Yesu. Iyo witegereza amatorero menshi yitwa aya gikristo muri iyi minsi, urasanga barangariye mu bindi bintu bidahuye n'ijambo ry'Imana. N'inyigisho bigisha urasanga badukundisha isi cyane, bitandukanye n'ibyo abakera bigishaga, bakumbuza abandi ijuru. Nawe tekereza, nabo bakwigisha bakakubwira ngo ugiye Canada, ugiye Amerika, ugiye Burayi n'ahandi. None si ubwo umunyaburayi bo bazamwigisha iki niba ari ibyo ngibyo bita ubutumwa bwiza? Ese ijambo ry'Imana kuri tubwira ngo tuzagira umugisha mu gihugu, tuzawugira mu majya n'amaza, tuzawugira mu mudugudu tuzaturamo. None kuki kujya muri Amerika ibyo bibaye isezerano, kujya mu Burayi no muri Canada ibyo bibaye isezerano? Ubwo none abanyakanada bo barabwirwa ubuhe butumwa? Mbese uyu muntu we nagerayo azakomeza kumva ubutumwa cyangwa azibara nk'umuntu wageze mu ijuru? Ibyo byose turaza kubirebera hamwe, hanyuma dusome n'ijambo ry'Imana twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Rero ndashaka ko twihuta ducunguze uburyo umwete, dusome ijambo ry'Imana riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya 2 umurongo wa 11. Reka tubanze tuhumve icyo havuga, hanyuma nitumara kuhumva turaza kwihuta cyane tureba icyo ijambo ry'Imana rivuga ku kugaruka kwa Yesu ndetse n'icyo rivuga ku bigendanye n'imeruka. 2:11 haravuga ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse, kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse, butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi. Umva icyo buno buntu butwigisha, ni ukureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi. Kabiri, bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none, dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza, watwitangiriye kugira ngo aducungure mu bugome bwose kandi yuhagirire abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite, kugira ngo ishyaka ry'imirimo myiza ujye uvuga ibyo kandi ubibahugure ubahana nk'ufite ubutware bwose, ntihakagire ugusuzugura. Hano Bibiliya itweretse yuko tugomba kuvuga ibingibi tubibihugura kandi dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'umwana w'inama w'Imana ari we Mana yacu n'agakiza. Muri make icyo nshakamo hano ni ukuvuga ngo dutegereje kuzaboneka kwe, ariko ku murongo habanjirijeho havuze amagambo akomeye ari avuga ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse, butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi, bakatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none. Ni ukuvuga ngo buno buntu butwigisha kureka irari ry'iby'isi no kureka kutubaha Imana. None ntawe utekereza iyo abashumba abapasiteri bose bahagaze hamwe bagatangira kutwigisha, bakatubwira, bakadukumbuza Amerika, bakadukumbuza isi, bakadukumbuza Canada, utekereze wa muririmbyi aririmbaga ngo mbese mwumbuye gakondo yo mu ijuru, niwe wari wayobye cyangwa aba nibo bayobye? Abantu barimo baradukumbuza isi, turakumbura isi, turakumbura ibyiza by'isi, ntabwo dushaka gukumbura mu ijuru. Noneho kandi muri kino kiganiro ndashaka ko tuza kurebera hamwe kugaruka kwa Yesu n'ibimenyetso byako. Impamvu ni iyi, abantu benshi bagira amatsiko y'ibijyanye no kugaruka kwa Yesu, ariko kandi ugasanga bafite n'ubwoba bugendanye n'ibyo kugaruka kwa Yesu.
reka tuhongere turebe muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 3, aho niho hatwinjiza neza mu kiganiro. Ho haravuga ngo yicaye ku musozi wa Elayo n'abigishwa baza hari biherereye, baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwe n'ikimeruka y'isi ni ikihe? Aha n'abigishwa biheranye na Yesu baramuga mbese ibyo tubwiye byo bizaba ryari? Ikimenyetso cyo kugaruka kwawe n'icyo kurimbuka kw'isi, aravuga ngo tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimeruka y'isi ni iki? Abarashaka ibimenyetso bibiri, ibimenyetso byo kuza kwa Yesu n'ibimenyetso byo kurimbuka kw'isi cyangwa se by'imeruka. Ubwo urumva bano bigishwa bari bafite amatsiko baba mbese ni ibiki bizaranga igihe Yesu azazira, kabiri ni ibiki bizaranga kurangira kw'isi. Muri make ikitazwi cyane cyangwa se ikitazwi n'abantu muri byose ni igihe Yesu Kristo azagarukira, kuko Bibiliya avuga ngo n'umwana w'umuntu ndetse n'abamarayika ntawe uzi uwo munsi usibye Imana Data. Ariko noneho guhera icyo gihe ikibijyanye n'imeruka byo igihe kirazwi rwose. Reka tubanze dutandukanye kugaruka kwa Yesu ndetse tugutandukanye n'imeruka. Mbese ibyo bintu byo byaba bitandukaniye hehe, kugaruka kwa Yesu ndetse n'imeruka? Ese kugaruka kwa Yesu kuvuza iki, imeruka yo yaba ivuza iki? Umukristo wese aho uri aho ariho hose waba umurikiranye, ndashaka kumenyesha yuko kugaruka kwa Yesu aribyo bigufatiye agaciro kuruta imeruka y'isi. Kuko kugaruka kwa Yesu ni ukuvuga ngo muri bino bintu twiga byo bita eschatology cyangwa se ibyandanye n'ibihe bya nyuma, habamo ibyiciro bitatu. Harimo icyiciro cy'itorero, icyiciro cy'abanyamahanga n'icyiciro cya Isiraheli. Ubwo rero ngiye kubanza kugaruka kwa Yesu urebe ukuntu bifitiye agaciro itorero kuruta abandi bose. Kugaruka kwa Yesu n'imeruka y'isi ni ibintu bibiri bitandukanye. Imeruka y'isi ndetse no kugaruka kwa Yesu ni ibintu bibiri bitandukanye kandi byenda gusa, birajijishije, ariko abantu benshi bakunda kubyitiranya. Reka duhere mu kugaruka kwa Yesu. Mu kugaruka kwa Yesu rero dusome mu Batesalonike igice cya 4 umurongo wa 16. Haravuga ngo kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru, arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhereko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere, nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Ahangaha ndahasubiramo kugira ngo wumve neza icyo aya magambo avuze. Haravuze ngo kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru, arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri we, abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhereko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusangana umwami mu kirere, nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Hano Bibiliya tweretse yuko hazavuga amajwi atatu. Ayo majwi atatu naze nyavugeho. Hari ijwi rya marayika ukomeye, ijwi ry'umwana w'intama w'Imana n'ijwi ry'impanda y'Imana. Hanyuma ngo ijwi rimwe rero muri aya ngaya ngo rizamanuka rigere ku isi, ryinjire mu butaka, ryinjire mu bituro cyangwa se mu mva, risanga abapfuye bakijijwe, hanyuma baryumve. Umuntu naho yaba amaze imyaka 1000 apfuye afite ubushobozi bwo kuzongera kumva rino jwi ry'umwana w'intama w'Imana. Hanyuma ngo ahereka azuke, azamurwe mu kirere, ngo natwe abazaba bakiriho bitwe tuzaryumva bwa kabiri, ngo tuzahera ko duhindurwe, hanyuma dusanganira umwami mu kirere. Urumva ko bino bintu ari ibintu bikomeye yuko tushobora kuzasangana umwami mu kirere. Aya majwi atatu azavuga rero ni ayahe? Ijwi rya mbere ngo ni ijwi ry'umwana w'intama w'Imana cyangwa nako n'ijwi rya marayika ukomeye. Kubera iki ijwi rya marayika ukomeye rizabanza kuvuga? N'ijwi rizavugira mu ijuru, rikavugwa n'umumarayika ukomeye cyangwa se umuyobozi w'abamarayika cyangwa se umuyobozi w'ingabo zo mu ijuru, adumira cyangwa se ateguza abasirikare bo mu ijuru ngo bitegure baherekeze umukwe kuko agiye kuzana umugeni. Ni ukuvuga ngo n'abasirikare cyangwa se n'ingabo z'ijuru zizaba zigiye guherekeza Yesu kuza gutwara itorero. Hanyuma ijwi rya kabiri urizaba ari ijwi ry'umwana w'intama w'Imana. Ngo uyu mwana w'intama w'Imana yavuga rino jwi, abari mu isi bose, waba warapfuye ukaba umaze imyaka 1000, rino jwi uzaryumva, uhere kuzamurwe mu kirere gusanganira umwami. Hanyuma ngo numara kugera mu kirere, haleluya, numara kugera mu kirere
ntabwo iki gihe Yesu naza ku isi ntabwo azakandagiza ibirenge bye ku butaka, ahubwo azahagarara mu kirere cy'isi. Itorero, umuntu iyo mvuze itorero ni umuntu wese ukijijwe wizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, aho azaba ariho hose, ibyo azaba akora ibyo ari byo byose, aho azaba ariho hose, yaba yarapfuye, yaba akiriho, yaba ari mu rusengero, yaba ari mu kazi, iri jwi rizumvikana mu matwi ye ngo hanyuma bapfuye muri Kristo Yesu, muri make barapfuye bizera, tukaba twarabashyinguye, imyaka ikaba ibaye myinshi, ngo nibo bazabanza kumva rino jwi ry'umwana w'intama w'Imana ngo bazuke bamusangane mu kirere. N'abazaba bakiriho ariko bizeye, buzuye umwuka wera, buzuye gukora kw'Imana, ngo nabo bazahera ko baryumve, ngo nuko bahindurwe, iryo jwi niryo rizabazamura, cyangwa se umwuka wera uri muri bo ni uzatuma bumva iryo jwi, bazamuke bamusangane mu kirere. Kubera iki mvuze bino bintu? Mvuze amajwi abiri, irya gatatu sindarivuga, ariko kubera iki ndimo kwita kuri aya majwi? Impamvu nuko abantu batazi kumva ijwi ry'Imana. Mwene data, inshuti yanjye, niba utaramenya ijwi ry'Imana none, bizakugora n'urya munsi kuzaryumva. Uti kubera iki rizakugora? Impamvu bizakugora ni ukubera yuko uyu munsi mudashobora kumva ijwi ry'Imana, n'urya munsi ntabwo uzaryumva. Reka nguhe urugero. Igihe Yesu abatizwa, nimushaka mubyibuke neza cyangwa mubitekerezeho, igihe Yesu abatizwa ngo ijwi ryavugiye mu ijuru, ravuga ngo nguyu mwana wanjye nkunda, nkamwishimira, nimumwumvire cyangwa se mumwubahe. Ariko ngo abantu bamwe bari aho bararyumvishe, hanyuma banatwandikira icyo iryo jwi rivuze, ngo rivuze ngo nguyu mwana wanjye nkunda, nkamwishimira, mumwumvire cyangwa mumwubahe. Icyo nicyo rya jwi ryavuze. Ariko hari abandi bari muri abo bantu nabo batabyumvishe, batumvishe ibyo umwami yavuze, ahubwo ngo baravuze ngo ni inkuba, ngo iyo nkuba urayumvishe, bagira ngo ni inkuba ikubise. Bamwe abandi babiteramo n'urwenya ngo ariko igeze hasi cyangwa se iranamuhitanye. Ariko abandi bamenye icyo ijwi rivuze, ni ukuvuga ngo niba noneho utaramenya ijwi ry'umwami, uri mu bamwe bazavuga ngo iyo nkuba igeze ku butaka, ngo iyo nkuba irakubise pe, ngo icyo kubise iracyanuye. Nyamara ni umwami ubwe aje gutwara itorero. Uzasigara kuri iyi si, hanyuma ukubitane na Satani, ukubitane na Antikristo kuri ubu watangiye gukora, ariko akorera mu mayoberane. Ikimubuza gukora ni uko itorero ritarazamuka. Wenda nitubona umwanya tuganira kuri Antikristo, tuzavuga impamvu, tunabagaragariza impamvu Antikristo ashobora gukora ku mugaragaro. Itorero niryo rikibujije Antikristo gukora ku mugaragaro, kandi itorero niryo rigihaye isi amahoro. Nubona zinambara zisamiranye, nubona abantu bashaka kurimburana, ni ukuri itorero kuko rikiri mu isi, ibi kurimburana ntibizakunda, rizababuza. Ariko ab'isi ntabwo ibyo babizi. Nshuti yanjye, ndakugira inama yo kuzajyana na Yesu wumvishe ijwi rye, kugira ngo utazakubitana n'imikorere ya Satani. Hanyuma ngo itorero nirimara kugenda, kandi ibi bintu ngo bizaba byihuse cyane, bizaba ari nko guhumbya kw'ijisho. Reka turebe kino cyanditswe kibivugaho mu Bakorino ba mbere igice cya 15 umurongo wa 50. Abakorino ba mbere igice cya 15 umurongo wa 50 haravuga ngo nuko bene data, icyo mvuga ni iki, yuko abapfiriye muri abapfuye, abafite umubiri n'amaraso bisa, batabasha kuraga ubwami bw'Imana, kandi ibibora ntibasha kuraga ibitabora. Dore mbamenera ibanga, ntituzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya nk'ako guhumbya, ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga koko, abapfuye bazurwe, ubutazongera kubora, natwe duhindurwe. Natwe tugire gute? Duhindurwe, abapfuye bazuke. Ibyo bintu ngo bizaba nko guhumbya kw'ijisho, kuko uyu mubiri uba ukwiye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiye kuzambikwa kudapfa. Kure niko kubohoka kwa nyuma mwene umuntu azaba abohotse. Ariko uyubora numara kwambikwa kutabora, nupfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Warupfuwe, kunesha kwawe kurihe? Warupfuwe, urubore rwawe rurihe? Nukuvuga ngo icyo gihe rero urupfu tuzarwishima hejuru, kuko rutazongera kudurya ngo bikunde. Igituma urupfu ruturya ni ibyaha. Nukuvuga ngo rero isomye ku murongo wa 56 haravuga ngo ibyaha nibyo rubori rw'urupfu, kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko. Iki gihe byose tuza twabirenze, tuzaba twacunguwe, tuzaba twabohotse, urupfu rudashobora hahirwa rero abazukuye umuzuko wa mbere,
abazumva iyi manda bari barapfuye bakazuka kuko batazongera gupfa ukundi, niko Bibiliya ivuga. ariko rero umuntu namara gupfa agapfira muri Kristo Yesu, iyo upfuye mu mubiri twebwe ntabwo tubyita gupfa, ahubwo tubyita gusinzira. ubusinziriye rero mwene data nakugira inama yo kuzasinzira, gupfa kare ugapfira muri Kristo Yesu, cya gihe cyo gupfa noneho ukisinzirira bakazagukangura. icyo gihe rero nuzuka uzaba uzutse utazongera gupfa. ariko rero noneho nupfa mu mubiri ukapfa utarapfiriye muri Kristo Yesu, na cya gihe bazakuzura kongera kukwica. turaza kubigeraho. Reka turebe itandukaniro riri hagati y'imperuka ndetse no kugaruka kwa Yesu. aha rero nari mvuga kugaruka kwa Yesu. noneho rero itorero nirimara kugenda ngo rijye mu ijuru, ntabwo isi izaba irangiye inshuti muvandimwe, ntabwo ibintu bizaba birangiriye aho ngaho, ahubwo itorero nirimara kujya mu ijuru, hano ku isi ubuzima buzakomeza. Antikristo azafata atangira ayobore, noneho naba arimo kuyobora azakora ibintu bikomeye. wambaza ngo ibintu bikomeye Antikristo azakora n'iki? azagarura amahoro mu isi, avuga ati nimuhumure, ninjye Mesiya, nje kubatwara. Abayisiraheli bamwakire, bakorera nabo amasezerano y'imyaka 7, hanyuma bamwakire, yubaka urusengero, asubizeho ibitambo. ariko mu myaka 7 nigera hagati cyangwa se 3 n'igice nishira igize 7, ubwo bazamutahura bamenye ngo wa wundi uyu nguyu twimitse tukamwemera nka Mesiya siwe. bazamubwirwa n'iki? azazana ikizira cy'umurimbuzi agishyire ku ruhimbi, bamutahure, bamwitegereze, bavuge ngo uyu nguyu ni Antikristo, ahubwo wa wundi twishe tukamubamba niwe wari Mesiya, niwe wari umwami, niwe wari umucunguzi. batangire bamwigumureho, nibamwigumureho rero azabica. mujya musoma muri Bibiliya uhereye ku gice cya 6 kugeza ku gice cya 19 cy'ibyahishuwe, imibabaro yose irimo muri icyo gitabo izaba muri kino gihe cy'imibabaro ukomeye. aho Bibiliya ivuga ngo imibabaro ikomeye, ntabwo itorero rizahura n'umubabaro ukomeye, rizagenda mbere. tubibona mu byahishuwe igice cya 3 umurongo w'10. reka tuhasome mutaza kuvuga ngo ngiye nibyo ndimo guhimba. igice cya 3 umurongo w'10 aravuga ngo kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye, nanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose, kugerageza abari mu isi. ndaza vuba komeza ibyo ufite, hatagira wo gutwara ikamba ryawe. Bibiliya iravuze ngo kuko yitondeye ijambo ry'Imana, ngo nawe azamurinda kubabara kugiye kuza mu isi kandi kugerageza ibihugu byose. kubera ko witondeye ijambo ry'Imana, nuryitondera none ufite amahirwe yuko Imana izabikurinda, ariko nutaryitondera uzahura nabyo, kandi agakiza kazaba kagoye kongera kukabona, bizakugora. unaniwe gukizwa muri freedom, none umva wakizwa abantu bakwica. oya iyo myaka 7 nimara gushira, nshuti muvandimwe, iyo myaka 7 nimara gushira, ndimo mvuga iyo myaka 7 nimara, nako iyo myaka 3 n'igice, umubabaro uzikuba, n'ubundi uzaba uhari, ariko noneho uzikuba. Satani azana ikimenyetso, atangiye kugishyira ku ruhanga rw'abantu, utagifite niyemere kuvurwa, utagifite niyemere kugurisha, ariko ibi bintu byose mubona ko niwe bitegura isi y'icyo gihe izabiyoborwa na Antikristo. nta muntu uzaba ufite ububasha bwo kugira icyo avuga. ariko ibyo binaga abantu babibona koko. isi izaba igowe, izaba ifite agahinda, izaba yaramenye amaraso menshi. igihe cyo kuzamuka ku itorero hazaba hari imivurungano, hazaba hari agahinda, abantu barihebye. Antikristo rero nahaza niwe uzatuma abantu bongera gusubirana, ariko nyuma y'imyaka 3 n'igice abantu bamutahure, Abisirayeli bamutahure, ntukabice. none ariko ubwo ngo namara kubica, ahubwo Abisirayeli bemere gupfa, abo ngabo bazacungurwa. abo ni abantu bajya bavuga ngo bazacungurwa bazicunguwe n'amaraso yabo, ariko amaraso y'umuntu ntabwo yagucungura, amaraso yawe nayo umunyabyaha. rero amaraso afite icyaha ntiyacungura nyiracyo, ahubwo bazizera umwami Yesu, amaraso ya Yesu abacungura, ariko bamenya yabo. aya Yesu azabacungura ariko bemeye kumena yabo. icyo gihe rero bizaba ari ibintu bikomeye, bizaba ari ibintu bikomeye rwose. isi izaba ifite agahinda, isi izaba ifite ubwoba, isi izaba itewe n'imivurungano. Antikristo azabica igihe kinini cyane nanone, kandi indi myaka 3 n'igice. ngo ariko nishira Yesu agaruke. iyo myaka 3 n'igice nishira, Yesu azagaruka ku isi, aze kurwana intambara yitwa Harimagedoni. yakangaruka inyuma nanone gatoya. itorero rigone rigendera ngo rizagenda ngo rijye mu ijuru, rizagenda rijye mu kirere, ariko rijye mu rubanza rw'imirimo. uzatsindwa n'urubanza wese yarazamutse ntabwo azagaruka ku isi.
azajya mu ijuru ariko imirimo ayihombe. Ni ukuvuga ngo nta mirimo azaba afite. Tubiramubona mu Bakorino ba mbere, Abakorino ba mbere, reka tuharebe. Abakorino ba mbere igice cy'icumi, turahera ku murongo wa mbere, ariko cyane cyane muri kino gice cy'icumi nifuzaga kugira ngo tuze guhera ku murongo wa 6. Reka tuhasome twumve. Oya, ntabwo ari 10, ni 3. Ni igice cya 3 guhera ku murongo w'10. Abakorino ba mbere igice cya 3 guhera ku murongo w'10. Turashaka kuza gusoma cyane ku murongo wa 16 niho tuza kwibanda, ariko reka duhere kuri uyu w'imbere ku 10. Nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge, undi yubakaho. Urufatiro rero nawe rundi ni Yesu Kristo. Ariko umuntu wese yirinde uko yubaka, kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho ari rwo Yesu Kristo. Aha barabigaragaje ko neza urufatiro ari Yesu Kristo. Ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro, izahabu cyangwa ifeza cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri, umurimo w'umuntu wese uzerekanwa urya munsi. Umurimo w'umuntu wese uzerekanwa urya munsi niwo uzawerekana, kuko uzahishuzwa umuriro, akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu yubatse kuri urwo rufatiro. Nugumaho azahabwa ingororano, ariko umurimo w'umuntu nushya azabura inyungu, nyamara ubwe azakizwa ariko nk'ukuwe mu muriro. Ngaha urahabonye icyo Bibiliya ivuze. Iravuze ngo umurimo w'umuntu nushya, icyo wubatseho, niba warubatseho ibikenyeri, niba warubatseho ibyatsi, niba warubatseho amatafari, niba warubatseho amabuye, niba warubatseho ikiza cyo wubatse cyose kuri urwo rufatiro, bazakigerageresha umuriro, bazanyuza mu muriro. Ngo nigishya umuntu azabura inyungu, ariko ubwe azakizwa nk'ukuwe mu muriro. Ni ukuvuga ngo ubwe ijuru azakomeza kuryinjira, ariko azabura ingororano z'ibyo yakoreye mu isi, kuko ibyo bintu wakoze mu isi bazabigerageza, barebe icyatumye ubikora, se wabikoreye iki. Ibyo bintu rero nibirangira, ubwo tumaze gukora iyi mirimo, tuvuye mu rubanza rw'imirimo, tuzamaramo imyaka 3 n'igice, noneho tuzinjira mu bukwe bw'umwana w'intama w'Imana. Buno bukwe rero buzabera mu ijuru. No kuvuga ngo noneho umwana w'intama w'Imana kuri ya myaka 3 n'igice ya nyuma, isi iri mu mbabaro ukomeye, itorero rizaba ari mu munezero nawo ukomeye, rizaba riri mu bukwe bwo mu ijuru. Hanyuma rero ubukwe niburangira, ubukwe bumaze imyaka 3 n'igice buba, ariko ngo bizaba nk'umunsi umwe, ngo tuzabona ari ako kanya, ariko ngo buzamara imyaka 3 n'igice. Nshuti muvandimwe, niburangira rero nibwo rero abantu abizera b'Abisiraheli bahindukiriye Imana, bazaba barimo batakira Imana cyane n'ijwi rirenga. Kristo azumva iryo jwi, agaruke gutabara isi, azagaruka gutabara abizera bari muri Isiraheli. Murashaka ko nanone mbereke icyanditswe kibivugaho? Ariko noneho nagaruka, iki gihe amaso yose azamubona, n'abamucumise nabo bazamubona, bamuborogere. Iki gihe nagaruka azakandagiza ibirenge bye ku musozi wa Elayono. Aha rero niho hari igikombe cyitwa Harimagadoni. Nicyo bitiriye intambara yitwa Harimagadoni. Niyo ntambara azarwana. Azafata Antikristo, amujugunye mu nyanja y'umuriro n'amazuku. Azafata umuhanuzi w'ibinyoma uzaba uhari. Muramubona mu gice cya 13 nyango na 12 na 14 birahari mu byahishuwe. Nawe bamujugunye mu nyanja y'umuriro n'amazuku. Satani yongera abohwe. Hanyuma Yesu Kristo amanura ubwami bwe butera hano ku isi. Tuzabana na Yesu imyaka 1000. Abarokore bajya babiririmba, bavuga ngo tuzimana na Yesu imyaka 1000 muri paradizo y'Imana. Aha rero muri iyi paradizo nitumara kuhagera, nitumara kugera muri iyi paradizo, tukimana na Yesu, tukabana na Yesu, tugakorana na Yesu, iki gihe bizaba ari ibicika. Nshuti muvandimwe, tuzaba tubayeho mu bundi buryo, tutongeye kurwara, tutagira icyo dukena, ubwami bw'Imana. Hayiwe, ariko isi hanze izaba igikomeje, isi izaba igikomeje hanze. Iyi si rero twebwe turi muri paradizo y'Imana, imyaka 1000 ijya kugera ku musozo. Muzabibona mu gice cya 19 n'icya 20 cyo kibyahishuwe, n'ijya kugera ku musozo. Satani azabohorwa ngo ajye mu mahanga yose, ayobye abatuye isi ngo bahagurukiye kurwanya umwana w'intama nabo yasize. Abo ne babandi twebwe tuzaturi mu bwami bwe, nibahagurukiye kuturwanya. Icyo gihe hazaba intambara ikomeye yitwa Gogu na Magogu.
iyo ntambara ikomeye yitwa Gogu na Magogu izarwanwa na Yesu Kristo ubwe. Hanyuma nayirwana azafata none ibintu byose azabihindura, ngo isi azayizinga nk'umuzinga urupapuro, n'ijuru naryo rizakurwaho, hanyuma ibintu byose ku isi biveho. Ariko twebwe ntabwo Bibiliya igaragaza aho tuzaba turi, ariko ntigaragaza ko tuzongera gupfa. Ariko aho tuzaba turi ntabwo Imana yahavuze. Nshingira ku byanditswe rero biri mu gice cya kabiri cya 28 ngira ngo 29 mu gutegeka kwa kabiri kivuga ngo mu gutegeka kwa kabiri 28 umurongo 29 cyangwa 27 aho ngaho simba nebye neza, haravuga ngo ibi byahishwe ni ibyacu n'urubyaro rwacu, ariko ibyahishwe n'ibyo Uwiteka. Ibyo rero Uwiteka nabiduhishe ntabwo tuzaho tuzaba turi, ariko abandi ngo bazapfa. Abatarapfiriye muri bose bazapfa, noneho bazurwe bacirwa urubanza. Urubanza rero bazacirwa none nirwo meruka. Abantu rero bazacirwa urubanza, bazajugunywa mu nyanja y'akumuro n'amazuku, bose bazazurwa gucirwa hiteka, ntawe uzazurwa gukizwa, kuko bose batazutse wa muzuko wa mbere. Hanyuma rero nibirangira ashyireho interneti, ashyireho kudapfa, ashyireho ubuzima buzira iherezo. Reka tubirebe, reka twongere turebe mu byahishuwe igice cya 20. Tuhasome turahera ku murongo wa 11. Haravuga ngo mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona niyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. Mbona abapfuye abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe. Nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'igindi gitabo kirabumburwa, aricyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo. Abapfuye inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo. Bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze. Urupfu n'ikuzimu bijugunywa muri ya nyanja yaka umuriro. Iyo nyanja yaka umuriro nirwo rupfu rwa kabiri, kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe mu gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Ni ukuvuga ngo iki gihe icyaha kizaba kirangiye, ni ukuvuga ngo gupfa bizaba birangiye, ni ukuvuga ngo isi yose none izaba ibonye amahoro, iteka ryose isi yose izaba ibonye amahoro, kandi byose bizaba birangiye. Ni ukuvuga ngo gupfa kuzakomezwe no kudapfa, ni ukuvuga ngo umubiri ubora uzaba umezwe n'utabora. Iki gihe tuzabaho iteka ryose, tusubire muri ya Edeni, ni ukuvuga ngo dusubire muri ya paradizo, none tuyibemo nk'uko Imana yari yariteguye. Tuzabana n'Imana imyaka igihumbi n'igihumbi. Reka ngaragaza bino byanditswe bigaragaza itandukaniro yo kugaruka kwa Yesu ndetse n'imeruka. Hanyuma nindangiza none ndatangira ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu. Byo ni ibihe? Mu kugaruka kwa Yesu rero bafite itandukaniro ry'imeruka. Baravuga ngo mu kugaruka kwa Yesu abakristo bazahura na Yesu mu kirere. Ibi twabibonye mu Batesalonike ba mbere 4:17. Ariko rero imeruka izabaho nyuma y'umubabaro ukomeye. Ibyahishwe igice cya 5 kugeza ku cya 19 aho harimo umubabaro uzabaho igihe imeruka izaba irimo itaraza. Ibi nibyo bizayibanziriza. Kugaruka kwa Yesu kuzabaho mbere y'umubabaro ukomeye. Mu byahishwe 3:10 twahasomye. Ariko none imeruka izaba igaragarira buri wese. Ibyahishwe 1:7 nahabereka kuntu havuga ngo amaso yose azamubona. Ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa 7. Dore arazana n'ibicu, kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamureba, kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera nanone. Amena. Ahangaha tubonye yuko n'abamucumise bazamubona, tubonye yuko n'abamubabaje bazamubona, tubonye yuko amaso yose azamureba. Ni ukuvuga ngo namara kumureba, namara kumenya ko ari Yesu Kristo ugarutse, ni ukuvuga ngo imeruka ntabwo yihishira, ahubwo ni ku mugaragaro. 3. Noneho ngo kugaruka kwa Yesu ni ugukura abera bose mu isi, ni igikorwa cya deliverance. Ibyo twabibonye mu Batesalonike ba mbere 4:13 kugeza ku 17 n'ibyahishwe 3:10 twabibonye. Ariko imeruka ntabwo izaba kugeza ubwo ibintu byose byavuzwe mu bihe bya nyuma bizabanza kubaho. Abatesalonike ba mbere 2:4 twahareba naho na Matayo 24:15 kugeza kuri 30. Ibyahishuwe igice cya 5 kugeza ku cya 18. Ibyo bintu byose biri muri ibyo bitabo mvuze bizabanza bibeho mbere yuko imeruka yisigira gute ibaho. Kugaruka kwa Yesu bizaba ari ibanga, kandi mu kanya gato nko kuguhumbya kw'ijisho. Twebonye Abakorinto ba mbere 15:50. Ariko imeruka ntabwo ari ibanga, kuko amaso yose azamubona. Reka twongere ture cya 5 cyo nsorezaho, ntabwo nabirangiza. Kiravuga ngo kugaruka kwa Yesu
ntabwo kuzwi, bishobora kubaho umwanya uwo ari wo wose. Tubibona muri Tito 2:13 n'Abatesalonika twahasomye. Ariko umunsi w'imperuka urazwi, ubaze uhereye ku munsi utazwi ariwo kugaruka kwa Yesu. Nuko nyuma yo kugaruka kwa Yesu, kwa Yesu hazanyuraho icyumweru kimwe, tukabibonye mu buhanuzi bwa Daniyeli, cyangwa se icyumweru kimwe cyangwa se imyaka 7. Icyo cyumweru kimwe nicyo bita imyaka 7. Nshuti muvandimwe unkurikiye, waba wumvishe kugaruka kwa Yesu n'imperuka y'isi itandukaniro ryabyo? None se ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu byo twaba twarabibonye? Ni byinshi, ariko kuko iminota imaze kuba myinshi, uyu munsi ndavugaho kimwe. Ngiye kuvugaho kimwe, ibindi nzagaruka ubutaha. Reka tuze kureba mu rwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Tito. Urwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Tito, tubanze tuhasome. Turashaka igice cya 3. Igice cya 3 aravuga ngo ubuhenebere buteye ubwoba bwo minsi y'imperuka. Umenye yuko muri iyo minsi umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushye. Reba nawe ngo hazaza ibihe birushye. Hazaza ibihe bigira gute? Birushye. Reba ibihe turimo. Ese ibihe biratworoheye cyangwa bino bihe ni bimwe mu bihe birushya byavuzwe? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, kuko abantu bazaba bikunda abandi bakunda imiya. Reka tubanze tuvuge kuri bino bitatu. Hazabaho ibihe birushye. Umuhinzi ntakibona ibihe nk'uko yabibonaga mbere. Umukozi ukora amafaranga nayo ibihe byaramugoye, arakora ayo ahembwe ugasanga ntashoboye kumutunga ukwezi kose atarabona yandi. Niyo mpamvu abantu bamwe babaye abajura kuko ibihe byarabaruhije. Gatatu, ngo abantu bazaba bikunda, ngo bakunda n'imiya. Tugeze mu gihe abantu bikunda, umubyeyi yica umwana kugira ngo atazamuha 8, cyangwa umwana akica ababyeyi kugira ngo atware 8 wabo. Abantu barikunze ku rwego rukomeye, ngo bazaba bikunda bakunda n'imiya. Tugeze mu gihe ababyeyi bikunda ku rwego mudashobora kubyumva, nshuti bavandimwe, aho umubyeyi abyara umwana akaba ngo sizamwonsa kugira ngo ibere ryanjye ritazagwa. Arikunza kunza ibere rye rihagaze, ariko yanze umwana yonsa. Abantu barikunda. Tugeze mu gihe umubyeyi yumva atashobora gusama inda ngo yigendane mu nda amezi 9 y'umwana azabyara, ahubwo agashaka undi muntu umutwitira. Tugeze mu gihe abantu bikunda ku rwego avuga ati umwana nzajya mureresha amata nakamye, ntabwo nzamuhe ku ibere ryanjye. Ariko ubwo murabona ukuntu abantu bakunze imiya. Tugeze mu gihe pasiteri avuga amaturo mu rusengero kuko ari imiya, itorero rikamurwanya, cyangwa se pasiteri bakayarwanira bakayapfa. Tugeze mu gihe abakristo bagamba n'abapasiteri babo, n'abapasiteri bagamba n'abakristo babo. Ibihe birakomeye nshuti muvandimwe. Turi mu bihe birushya. Abantu kandi barikunda, abandi bakunze imiya. Ngo abantu birara bibona batukana batumvira ababyeyi babo, indashima batarabera, badakunda ababo, batuzura babeshyirana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana ari ibyigenge, bikakaza, bakunda ibanezezaho gukunda Imana. Bakunda ibanezezaho gukunda Imana. Usugira ngo impamvu twazamuye mu bushipitimu tukayaha isaha n'igice mu rusengero, hanyuma iminota isigaye 30 tukayikoramo ijambo ry'Imana no gutura, ugira ngo suko dukunda ibitunezeza. Ntabwo ijambo ry'Imana rituryohera. Dusigaye turyoherwa na bene ibyo bintu. Hase mbere ko ijambo ry'Imana ryaturyoheraga, ryadukoragaho, tukumva ari iryacu. Ubu byagenze bite? Abantu basigaye bikunda, abandi bakunda imiya, abandi bakunda ibibanezeza, nyamara gukunda Imana ni kuri muri bo. Ibi ni bimwe mu bimenyetso bigenda bigaragaza abantu mu minsi y'imperuka. Mu nshuti muvandimwe, ngongera ufata igitabo cya Timoteyo wa 2 igice cya 3 gisome, urebe nubonamo ikimenyetso kimwe, umenye ko uri umuntu w'iminsi y'imperuka.